reka tuganire ijambo ry'Imana turakomeza mu ijambo twatangiye gushize rivuga ngo gutegereza ibyo data yasezeranye haleluya gutegereza ibyo data yasezeranye cyangwa umutima wawe ukagira inyota umwuka wera akawuteza inyota ukava mu bikurangaza haleluya tukigira imbere ho gatoya sibyo nshuti z'Imana urwo rugendo turufatanye kuko twarakijijwe turi abakristo turi mu nzu y'Imana ariko saha twari dukwiriye kugarukira ngino dufatanye twongere twigira imbere haleluya maze dusingira ibyo data yasezeranye kuko we ni umwizerwa ahora ari inyuma y'ijambo rye kugira ngo arisohoze ariko nibaza ko rimwe na rimwe ashaka hasohoreza iryo jambo akahabura agasanga ntuhari agasanga simpari agasanga turahuze imana itugirira ubuntu haleluya muri iyi minsi duhagazemo iterambere ikoranabuhanga bitugejeje ku bintu byinshi kandi birihuta byihutisha serivisi byihutisha itumanaho hari ibintu abafite ubushobozi bwo kugira amapareye n'ibikoresho bitandukanye bagenda bakora mu buryo buboroheye nuko wenda igihugu cyacu ubushobozi butaragwira ku bantu bose ariko nko mu bihugu biteye imbere umuntu ntagamesa ashyira mu mashini umuntu ntiyoza amasahane ashyira mu mashini yoza ibyombo umuntu ntiyumutse imyenda ashyira yewe nabonye hari n'amapasi maremare cyane cyane nko mu hoteli bakoresha ucisha mu ishuka ikamera nkaho yiteye nufa ngo ikora ikoranabuhanga n'iterambere bigenda byoroshya ibintu umuntu ushobora kudateka agakanda iminota agatereka hariya mu ifuru bikiteka bikihisha iterambere ririhuta kandi rirakora ibintu byiza bifite n'umumaro ariko ibyo data kirisha abamwizera nshuti z'Imana muziko bikiri bya bindi haleluya ibintu data kirisha abamwizera ibyo yabwiye itorero rya mbere mu myaka irenga 2000 ishize nibyo akitubwira muranyumva nshuti z'Imana inama data yagiriye Yosuwa agiye kuyobora ubwoko ikanani akamubwira ngo aya magambo yo muri iki gitabo ujye uyatekerezaho ku manywa na nijoro ntakave mu kanwa kawe uyahoze bugufi uyavuge uyatindeho uyatekerezeho hanyuma ugire imbaraga zo gukurikiza ibyanditsemo nibwo uzahirwa mu nzira zawe zose tekereza ko iyo nama yo mu myaka irenga 2000 ari ryo data kitugwirana n'uyu munsi muranyumva nshuti z'Imana haleluya ibyo data kirisha abamwizera ntibirahinduka rimwe na rimwe bimera nk'ubupfapfa bimera nk'ibitari mu bwenge ariko nibyo ngibyo nibyo kirisha abamwizera abikirisha bari muri Aziya akabikirisha bari mu bihugu biteye imbere akabikirisha bari mu cyaro gikomeye kitangana n'iki cyacu ni bimwe haleluya abahitamo kubifata no kubigira ibyabo bazabona Imana ariko abahitamo kubisuzugura no kumva bitajyanye n'igihe bazatakarira muri iki gihe kandi biteye agahinda kuba umukristo umeze nk'upfubye biteye agahinda birutwa no kwibera umupagani upagani bugira inyungu z'igihe gito ariko burazigira uyu munsi hari umuntu utuye mu nzu nziza yakuye mu mafaranga yibye cyangwa yasambaniye izo si inyungu se hari umuntu uri mu kazi runaka yagiye muri uwo mwanya mu manyanga ubupagani bugira inyungu z'igihe gito kuba umukristo rero upfubye no guhomba amahoro ya kristo ntayo ubufite imbaraga zo gukiranuka ntazo imbaraga z'imana ntazo n'iby'isi ntubasha kubirya kuko umuntu wabibwe mu imbuto y'agakiza ntabwo ashobora kugira amahoro mu byaha iyo ubikoze igitima kirara gikubita ariko uzi igituma mwuka wera bikora ni ukugira ngo utazarimbuka ngo ugende burundu rwose turakaburira amahoro mu byaha Mana yacu tugirire neza nabyo bikora ukebaguza ugira ngo hatagira ukubona kandi nta muntu ugutunze nta muntu ugukoresha nta muntu ukwishyura inzu ariko ukabikora ukebaguza uzubu gutera gukebaguza ni Imana yinjiye muri wowe ntabwo ariko pasiteri akubona cyangwa wo musengana ni imbuto y'ubumana yabibwe muri wowe mureke rero tumara amaze inshuti z'Imana dusaba umwuka wera mu buzima bwacu tuba Kristo w'abanyembaraga haleluya tugira imbaraga kugera mu rupfu tutabivuyemo Mana yacu tugirira ubuntu haleluya nasanze mu ntwari zo kwizera cyane dukunda gusoma muri kiriya gice cya 11 cy'abaheburayo zagiye zikora ibintu bikomeye ariko harimo ibindi bintu tudakunda kuvuga harimo gukurwa mu ntege nkeya bagahabwa imbaraga warose ko kuva mu ntege nkeya ugahabwa imbaraga zo gukora ibyo Imana ishaka nabwo ari ubutwari haleluya reka dusome abaheburayo 11:33 tugeze kuri 34 abaheburayo 11:33 tugeze kuri 34 haleluya ngo baheshejwe no kwizera gutsinda abami no gukora ibyo gukiranuka no guhabwa ibyasezeranijwe no kuziba iminwa y'intare iyo ni 33 mu ntwari zo kwizera
harimo no gukora ibyo gukiranuka. Iyi si yuzuye gukiranirwa n'inyungu bitanga ku buryo umuntu ukora ibyo gukiranuka ijuru riramureba rikavuga ngo ni intwari. Yemeye kwirukanwa mu kazi kuko adakoze iki n'iki ni intwari. Yemeye gukomeza kubaka urugo kandi bitaryoshye ni intwari. Yemeye kuba umusore utagira girlfriend udasambana. Yemeye kuba umukobwa ayiwe ukiranukana bashuga dadi buzi hanga bashobora kukubeshaho kandi utamwaye bitanavuzwe. Gukora ibyo gukiranuka muri isi yuzuyemo gukiranirwa ijuru ryitabo bantu intwari. Haleluya. Aba bantu rero muri izi ntwari ngo bashoboye gukora ibyo gukiranuka ndetse no guhabwa ibyasezeranijwe no kuziba iminwa y'intare no kuzimya umuriro ugurumana cyane no gukira ubugi bw'inkota no gukurwa mu ntege nke bagahabwa imbaraga nyinshi. Isengesho ryanjye ni iringiri uyu munsi nuko twakurwa mu ntege nkeya tugahabwa imbaraga nyinshi no kuba intwari mu ntambara. Haleluya. Igicogoza abakristo benshi ni intambara zitinze. Burya intambara z'ukwezi umuntu wese yazitsinda. Yewe n'iz'umwaka. Warusi ko ari intambara ikugera reka kumaraho imyaka 10. Ayiwe, cyangwa 15, cyangwa 20. Ariko izi ntwari ngo zabaye intwari mu ntambara. Ni ukuvuga ngo mu ntambara ntibacogora, mu bibagerageza ntibamanuka. Oya, barakomeza bakigira imbere kandi bagakomeza kwizera Imana yabo. Ngo no kuba intwari mu ntambara no kunesha ingabo z'abanyamahanga. Isengesho ryanjye muri iki gitondo ni uko Data yasohoza ibyo yasezeranye, tukuzura umwuka wera, tukaba intwari mu ntambara kandi tugakurwa mu ntege nkeya tugahabwa imbaraga. Buri mukristo wese, apana umuntu ufite idini, buri mukristo wese wavutse ubwa kabiri wizeye Kristo, hari umugabane w'imbaraga yagenewe. Niyo mpamvu ubukristo ni ukuvuka ubwa kabiri. Navutse mu buryo bwo mu mwuka butandukanye n'uburyo nene yaravutsemo. Ni ukuvuga ngo navukiye mu gace k'imbaraga. Muranyumva shiti z'Imana? Ubundi nta mukristo wagombye kuba mu ntege nkeya. Ibi bintu si ibyacu. Imana yacu tugire neza. Turifuza rero kuva mu ntege nkeya. Haleluya. Hari umuntu wifuza kuva mu ntege nkeya? Ibyo nifuza ko tuganira bizakugirira umumaro niba wararambiwe intege nkeya. Niba ujye ubabazwa n'uko wasubiye mu bintu waruzi ko utazongera gusubiramo. Muranyumva shiti z'Imana? Ariko niba bitarakurambira, ibi bintu tugiye kuvuga sinibaza ko hari icyo byagufasha. Umuntu wifuza kuva mu ntege nkeya, ujye urambirwa n'ubuzima afite adakunda, arinda rimwe na rimwe guhisha abantu, akababazwa n'ibintu azi by'ijambo ry'Imana ariko atabasha gushyira mu bikorwa. Muranyumva shiti z'Imana? Waba uhari? Twaba duhari. Haleluya. Uzi iby'ijambo ry'Imana ukabuza ibintu ugomba gushyira mu bikorwa ariko ntugire imbaraga zo kubishyira mu bikorwa, ukaba urambiwe n'ubwo buzima. Abo ni batwebwe, ni twebwe turimo gusaba ngo Data sohoze ibyo wasezeranye. Haleluya. Mana yacu tugire neza. Ariko igihe utarabirambirwa ntacyo byamara cyane. Reka turebere gatoya ku rugendo rw'intumwa. Ni mirongo imwe n'imwe nakuyemo, ntago navuga intege nkeya z'intumwa za Yesu ngo nzirangize, zari nyinshi we. Hari naho usoma ukumva birashekeje. Ariko baje kuba abagabo b'imbaraga. Haleluya. Muranyumva shiti z'Imana? Wowe ubabajwe n'ibintu by'ijambo ry'Imana uzi ariko utabasha gushyira mu bikorwa, ukabona ukoze icyo utakundaga, ukabona wagambire kuzasenga biranze, ukavuga ngo noneho nziyirize ejo bikanga, ugapanga mwene izo gahunda ntibikunde, ukavuga ngo mu mutima wanjye sinzabikamo umuntu, sinzagira uburakari, nta kintu cyanduye kizancamo, wajya kubona ukabona urabikoze. Ndifuza ko twafatanya urugendo ngo turebe uburyo umwuka wari yo yaje mu buzima bwacu ibintu bihinduka. Haleluya. Intumwa zaranzwe n'intege nkeya inshuro nyinshi. Aho nifuza guhera ni ubutumwa bwiza bwanditswe na Ruka igice cya 9 49 na 50. Urebe uburyo yewe bari bashekeje, ariko Yesu arihangana. Uwihanganiye abangaba, niyo mpamvu wowe nanjye akitwihanganira. Ariko arifuza ko twagira inyota tugasaba Data akatwuzuza umwuka wera, kuko ibi bihe by'intege nkeya nabo baje kubisohokamo kandi wowe nanjye tugomba kubisohokamo. Ngo Yohana aramusubiza ati, Data buja, twabonye umuntu wirukana abadayimoni mu izina ryawe, turamubuza kuko atadukurikira. Yesu aramubwira ati, ntumubuze kuko utari umwanzi wanyu abari mu ruhande rwanyu. Ngo babujije umuntu kugira gute kwirukana dayimoni mu izina ryanjye rya Yesu. Yesu yari umwihariko wabo, bumvaga agomba kuba uwabo gusa, ntagira ahandi hantu akora. Uzi agatima kameze gutyo ni agatima kataragwiramo n'imbaraga z'ubwami. Niho ndabwira ati, mu itorero ryacu ni twebwe gusa dukizwa, iwacu niho honyine hari ibintu bizima, nta handi. Nuko niko bari bameze. Yesu arabareba, agomba kuba yarasekaga mutima. Yohana ambwira ati, twababujije, bari bazi ko bakoze umurimo mwiza, twababujije, ntibakomeje gukoresha iryo zina kuko ni iryacu.
kandi abo bantu nibo bagomba kuzavuga ubutumwa bwiza bukagera naha ngaha iwacu. Oh, haleluya. Hari abakristo benshi bameze gutya, buzuwemo n'amacakubiri y'uburyo bwose. Umukristo ukizwa ariko akomeza akiyumva ari umuhutu, undi akiyumva ari umututsi, undi akiyumva ari umutwa, undi akiyumva ari umumajyaruguru n'amajyepfo, ariko ibyo ngibyo sinzi ko bikibaho. Imana yacu tugirira ubuntu. Iyo umwuka weraje akuzura ubuzima bwacu, nshuti y'Imana, amacakubiri y'uburyo bwose, abayidini, abayamoka, abayiki, ashyira mu mitima yacu, usigara uzi ubwoko bubiri gusa, ubw'abana b'Imana n'abandi bataraba abana b'Imana, ubw'abubaha Imana n'abatayubaha. Haleluya. Muranyumva nshuti z'Imana, niba hari ikintu gitsinze abera ni iki ngiki, ariko umwuka wariyo yaje ibi birashira. Imana yacu tugirira ubuntu. Haleluya. Reka dukomeze gatoya turebe nanone muri Luka 22, duhere ku murongo wa 40, turagenda dusoma imirongo mike mike. Yesu ashimwe. Wumva aba bantu Yesu yari ari kumwe nabo, ariko wibaze utekereze abo baje kubabo, uretse Yohana wenyine ni wisaziye, abandi bose barinze bapfa batarabivamo, kandi nyuma yo kuzura umwuka wera ntibigeze basubira mu ntege nkeya. Haleluya. Bahindutse intwari zo kwizera, bahabwa imbaraga bakuwe mu ntege nkeya. Iyo Yesu aza guhamagara abantu bari basanzwe ari abantu bari mu rusengero no mu isinagogi bakurikiza imihango, wenda umuntu yari kuvuga ngo bakomereje muri gahunda nziza, nta byari bihari, niho guhera ku busa, bari abanyantege nkeya buzuye, ariko bahuye n'imbaraga z'Imana, ubuzima bwabo burahinduka. Haleluya. Luka 22, umurongo wa 40, ngo ageze yarababwira ati, nimusenge kugira ngo mutajya mu moshya. Uzi impamvu Imana idusaba gusenga ni ukugira ngo tudatsindwa n'ibitugerageza. Aramubwira ngo nimusenge kugira ngo mutajya mu moshya. 45, ngo amaze gusenga arahaguruka ajya kubigishwa, yigiye imbere ngo asenge, agira ngo nabo basigaye basenga. Wapi intege nkeya ntizabakundiye. Ngo amaze gusenga arahaguruka ajya kubigishwa be, asanga basinzirijwe n'agahinda. Agahinda ubundi karimo imbaraga z'umwuka wera gatera umuntu gusenga no kurushaho kwegera Imana, ariko agahinda katarasangwa n'imbaraga z'Imana gatera umuntu kuryama akavuga ati bizacaho byagaciye. Imana yacu tugirira ubuntu. 46, ngo arababaza ati, niki kibasinzirije? Ikibasinzirije ni iki? Nimubyuke musenge kugira ngo mutajya mu moshya. Abibasubiriyemo aka kabiri, nimusenga kugira ngo mutajya mu moshya. Yari azi neza ko bagiye kugosorwa kandi bagiye guca mu bihe bikomeye, ariko ntibahawe imbaraga zo gusenga. 49, ngo abari kumwe nawe babonye ibyenda kubaho baramubaza bati, databuja, tubakubita inkota? Icyo gisubizo kivuye hehe? Ku muntu w'umunyantege nkeya. Yesu yabwiye nimusenge mutajya mu moshya, kuko tugiye guca mu gihe gikomeye, kuko basinziraga nta mbaraga bigeze babona. Umva igisubizo bahaye umwami w'abami. Yesu sararwanirirwa n'inkota, ariko nicyo bafite kandi bamubwirije ukuri. Igisubizo cy'intege nkeya, ariko Imana yacu ni nyembabazi. Haleluya. Iyatabaye Petero nta kabuza nawe nanjye zadutabara. Icyaduha akatugwiriza inyota, ubuzima bwacu bugahinduka. Iyi nama yabagiraga ati nimusenge, nimusenge, natwe tukemera tukayifata. Kwa kundi yavuga ati mwigenda. Uzi icyatuma agatabwira ngo nimugende, avuga ngo nimanze mutegereze ibyo Data yasezeranye. Yari azi ko nibagera imbere bakabatoteza, Petero azongera akavanayo inkota. Erega bari buhangane, kandi si byo yari abatumye. Bagombaga gukiza, ntabwo bari bagiye kwica. Dusimbuke tujye kuri 54. Ngo baramufata baramujyana bamushyira mu nzu y'umutambyi mukuru, ariko Petero amukurikira arenga ahinguka. Byibuze yari ahari, ariko yari ahari mu ntege nke. Ni nk'uko wowe nanjye duhari mu itorero kandi duhari mu rusengero. Yego, uzajya ukomeza uzi, uze waraye nabi, uze wabyutse nabi, uze waraye mu manyanga, ariko ntukareke kumwegera, kuko kumwegera niho dukirira. Hari igihe umuntu yakoze icyaha, Satani amwongera ati ubwo urasenga, nawe uri mu wasenga. None se ninde ugukiza ibyaha? Ninde uguha imbaraga zo kubivamo? Nakongorera ngo se ubwo ngo nawe urasenga, uzajya umbwira uti yego ndasenga, kuko hano niho nkirira, niho nsabira imbabazi, niho nzukira. Murumva nshuti z'Imana. Baramufata baramujyana. Ubwo Yesu bamaze kumufata baramujyana, bamushyira mu nzu y'umutambyi mukuru, ariko Petero amukurikira arenga ahinguka. Nshuti y'Imana, n'ubwoba no gushidikanya no kutamenya icyo kiri bube, ariko apfa kugenda. Kandi muri kuko yarambwiye ngo bazagirana hehe? No mu rupfu. Kandi bira Petero yabivugaga niko kwari ukuri ko mu mutima we yarabishakaga, ariko imbaraga zo kubisohoza ntazo yari afite. 55, ngo nuko bamaze gucana umuriro mu rugo hagati baricara, Petero nawe yicara hagati yabo. Umuja amubonye yicaye ahabona aramwitegereza, aravuga ati n'uyu nawe yari kumwe nawe. Arabihakana ati mugore simuzi, ibyo bintu njyewe ntabyo nzi. Ibi bintu Petero yabivuga. Sorry. Mudufashe maze kizakosoke. Ibi bintu Petero yabivugishwaga
n'intege nkeya ariko mu mutima we Petero yakundaga Yesu. Mwabyumvise, nta buryarya bwari birimo yaramukundaga, ariko ntafite imbaraga zo gukomeza guhamya. Arabihakana ati mugore simuzi, umuntu umbwira ntawe nzi. 58. Hashize umwanya muto undi aramubona aramubwira ati nawe uruwo muri bo. Petero ati wa muntu we sindu wabo, ubinzaneho ibi bintu. Petero yakundaga Yesu n'umutima wose, ariko imbaraga zo gushyira mu bikorwa ibyo ashaka ntaza afite. Nshuti y'Imana, kuki ndimo kuvuga ku ntege nkeya z'aba bantu? Ni ukugira ngo twiyumve, ni ukugira ngo wiyumve, nanjye niyumve, bidutere kurushaho kwegera Imana. Imbaraga Imana irazifite. Haleluya. Ntabwo abakristo twagenewe guhera muri ubu buzima nk'uko Petero atabuhezemo. Muranyumva nshuti z'Imana? Muranyumva neza? Imana yashitugirire neza. Haleluya. 59. Hashize umwanya nk'isaha imwe undi amuhamiriza abikomeje cyane ati nukuri n'uyu nawe yari kumwe nawe, wowe yaje ashimangira kurushaho, nukuri n'uyu nawe yari kumwe nawe kuko ari umunyagariraya. 60. Petero ati wa muntu we icyo uvuze sinzi icyo ari cyo. Ayiwe, akibivuga muri ako kanya inkoko irabika. Umwami Yesu arakebuka yitegereza Petero, nuko Petero yibuka amagambo umwami yari yamubwiye ati uyu munsi inkoko itarabika uri mu nyihakane gatatu. Arasohoka ajya hanze ararira cyane. Umugabo urira burya bababaye. Petero nta buryarya yari afite, yakundaga Yesu ariko nta mbaraga zo kumuhamya, nta mbaraga zo kumukurikira mu rupfu afite. Nk'uko ibikugerageza iyo bikubanye byinshi, ari nta mbaraga z'umwuka wera, nawe umera nka Petero. Ukora icyaha wagaruka inyuma wiherereye ukarira. Ndimo ndabwira abantu barambiwe n'ubuzima bw'intege nkeya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Utarabirambirwa umwuka wera musange amuteze kubirambirwa, kuko umuntu usenga nk'igiharamagara, umuntu usenga nk'uwihaze, n'uwarambiwe ubwo buzima budatunze imbaraga z'Imana. Muranyumva nshuti z'Imana? Ngo arasohoka ajya hanze ararira cyane. Petero yakundaga Yesu nta buryarya burimo, kandi nawe yari ababajwe n'ibyo bisubizo yahozaho abantu. Yarebanye na Yesu ararira, agira agahinda, ariko tuyi ninge Petero kweri? Ninge wamubwiye ngo tuzagerana mu rupfu? Ninge wabanye nawe y'imyaka yose 3? Ninge we namubonye aturisha amazi umuyaga ubaye mwinshi agacikesha umuhengeri? Ninge we namubonye akiza amabukwe? Ninge wamubonye atubura imigati? Ninge wabonye ibyo bitangaza byose, ariko ninge udashoboye guhagararana nawe muri iki gihe gikomeye aho yarankeneyemo kurusha? Ayuwe, Imana yatugirire neza. Petero yageze n'aho asubira kuroba. Murabizi Yesu amaze gupfa, Petero yabaye aho arakurikira. Yesu amaze gupfa, Petero asubira kuroba. Nusoma muri Yohana ubutumwa bwiza igice cya 21, ntabwo turi buhasome. Petero yasubiye kuroba, ariko nabwo yasubiye kuroba akunda Yesu. Iyo umuntu ataraganira n'abantu benshi agira ngo abantu bikorere ibyaha uko bashaka, n'abanzi b'Imana. Oya, nasanze hari abantu bakunda Imana ariko badafite imbaraga zo gushyira mu bikorwa ijambo ry'Imana bamenye, kandi mu mutima bakunda Imana. Petero yasubiye kuroba, asubira kuroba agikunda Yesu. Nuza gusomira inkuru yo muri Yohana 21, uraza kubibona neza ko yamukundaga, kuko igihe Yesu yaje bakabimenya, Petero yagiye yirukanka kugira ngo amusanganire. Yaramukundaga ariko adafite imbaraga zo gushyira mu bikorwa. Ni ku itorero abera b'Imana benshi nuko bameze, baramukunda bagasubira kunywa inzoga, bakamukunda bakongera bagasambana, baramukunda bakongera bakangana, baramukunda bakagambira gusenga ntibabikore. Ariko hari isezerano twahawe, se wakwemera nanjye nawe tukinjira muri icyo cyumba cyo gushaka imbaraga z'Imana, ukihererana n'Imana yawe, ukongera ibihe byo gusenga kugeza igihe izo mbaraga nawe uziherewe. Ntidukomeze gutukisha izina ry'Imana no kudakora icyo Data yadusigiye. Imana yatugirira ubuntu. Petero yamusanganiye agenda yihuta kuko yamukundaga. Murabizi ya magambo Yesu yaje kumubwira bakongera bakavugurura isezerano, akajya amubwira ati Petero urankunda, urusha abo bose kunkunda, ragira abana b'intama banjye, ragira intama zanjye. Petero yamukundaga, naho yageze aramusubiza aramubwira ngo mwami ngo urabizi ko ngukunda. Nubwo nkwihakana, nubwo nagarutse kuroba, urabizi ko ngukunda. Imana yatugirira ubuntu. Nta kindi cyari gushoboza Petero uretse kubatizwa n'ijuru. Ibyo nibyo Data yasezeranye, nibyo turimo dusaba. Se nawe wanyemerera reka kubera isengesho, hamwe n'ibyifuzo bitandukanye ufite by'ubuzima busanzwe, wanyemerera ingi reka kubera isengesho. Petero yakijijwe n'umubatizo w'ijuru, nawe niwe umubatizo uzagukiza. Haleluya, nicyo kizaguha imbaraga zo guhamya Kristo no kugera mu rupfu.
mana yacu tugire neza. Uburyohe bw'agakiza butangira ryari? Y'ijuru ryatubatije. Y'ijuru ritatubatije, agakiza akaba ari discipline, ni kinyabupfura kuba gisanganywe cyangwa ibintu biraho ngaho byo kudufasha gusa no kudutera kamorali. Rimwe na rimwe kumva iby'Imana birahari, ubundi ukumva nta bihari. Umunezero w'agakiza uboneka ryari? Y'ijuru ryatubatije. Nibwo umenya neza ko ibintu atari amagambo, nibwo umenya neza ko atari inkuru, nibwo ugumana ububyutse nubwo isengero zaba zikinzwe, nibwo ugumana ububyutse nubwo ibibazo n'ingorane mu isi byaba bihari kandi ari byinshi. Kuko nta n'igihe bizashira. Mana yacu tugire neza. Haleluya. Yesu abwira abigishwa be ati mutegereze icyo data yasezeranye. Yesu yari yarabanye n'abigishwa be imyaka itatu irengaho. Muranyumva shiti z'Imana. Ariko ntabwo yafashe imbaraga zimurimo ngo azishyire muri Petero. Ibi bigukurireho ikinyoma cy'icyo twitangira ngo n'impartation. Hari abantu bavuga ngo nimpura na kanaka akanshyiraho ikiganza, umva bizaba bitunganye. Yesu ko atigeze ashyiraho ikiganza ba Petero ngo bihite bitungana. Muranyumva shiti z'Imana. Hari n'igihe tubyitiranya na hahandi Pawulo yabwiraga Timoteyo kwatsa impano yego zimurimo za zindi ngo yazanywe igihe yarambikwagaho n'ikiganza n'abakuru. Ariko reka nkubwire, bihurira na ryari ko narambikwaho ikiganza nkuzura umwuka wera? Mba maze iminsi ncukura ibwina nindanye n'Imana abantu batazi, hanyuma wahurirana n'uwo munsi ijuru rikakubatiza. Haleluya. Iyo biba kurambikaho ikiganza gusa, Yesu yarajya gikoza kuri umwe muri bo hanyuma akigendera bagasigara n'imbaraga. Ariko si uko byagenze, baragiye barasenga bubaha Imana bataza umunsi bizaberaho. Bukeye biraba, nimuze twongere dusenga inshuti y'Imana. Nta handi ijuru ribatiriza umuntu, ntabwo rihurira nawe mu muhanda. Riramutse rinahuriye nawe mu muhanda, menya ngo uwo muntu asanzwe asenga ahandi hakurya abantu batareba. Muranyumva shiti z'Imana. Haleluya. Petero yuzura umwuka wera ahamya Kristo, agera mu rupfu atongeye kubivamo. Wa mugabo w'intege nkeya, wa mugabo witabaje ya nkota, wa mugabo wasubiye kuroba, wa mugabo wihakanye Yesu. Uzi ko kumubaza inshuro eshatu ni nk'abari wamuhaye amahirwe yo kwisubiramo, ariko nabyo biranga, intege nkeya zari nyinshi. Wa wundi Yesu yabwiraga ati nimusenge, hari igihe twibwira ngo ubwo tudasenga wenda nitwe twabyibwiye, ariko Yesu ubwe niwe wari wabibibwiriye. Ariko ngo nimusenge mutajya mu moshya, nabwo biranga. Yesu yabagarutse aravuga ati yego umutima urabishaka ariko umubiri uranze. Ariko igihe umwuka wera yaje, babaye abagabo bahora basenga. Haleluya. Mu byakozwe n'intumwa igice cya kane, nagira ngo twongere turebe ubuzima bw'intumwa zimaze kwakira imbaraga. Bahawe umwuka wera nk'uko twabivuze mu minsi yatambutse, icyumweru cyashize n'icyakibanjirije. Igihe kimwe barabafata, mu gice cya gatatu basengeye umuntu arakira, wa mugabo umugaye wabaga imbere y'urusengero. Hanyuma barabafata barabafunga, kuko abantu benshi barahuruye baje kureba ibyabaye. Aha tugiye gusoma ku gice cya kane, umurongo wa 23, bari bamaze kubarekura bavuye mu nzu y'imbohe. 23, ngo nuko barekuwe basubira muri bagenzi babo, babatekereza ibyo babwiwe byose n'abatambyi bakuru n'abakuru. Nabo babyumvise bavuga ijwi rirenga n'umutima uhuye. Bagiye kugira gute? Gusenga. Uze gusoma hose, ntabwo twavuze hose. Nabo babyumvise bavuga ijwi rirenga n'umutima uhuye, babwira Imana bati databuja ni wowe waremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose. Bakomeje hepfo basenga, reka ngiye kuri 29, ngo kandi none mwami Imana reba ibikangisho byabo, uha abagaragu bawe kuvuga ijambo ryawe bashize amanga rwose. Mwumve icyo basengeye. Ntago basenze ngo abakuru n'abatambyi barekeraho kudufata batureka tuvuge ubutumwa bwiza. Oya, baravuze ngo habagaragu wawe imbaraga no gushira amanga. Ibikangisho bigihari, ibigerageza bigihari, ariko twebwe dushira amanga. Haleluya. Umva isengesho ry'abantu bahawe imbaraga ngo bamaze gusenga 31, bamaze gusenga aho bari bateraniye haba umushyitsi, bose buzuza umwuka wera bavuga ijambo ry'Imana bashize amanga. Haleluya. Bari barahawe umwuka wera ku munsi wa Pentecote, ariko bakomeje kugira ibihe byo gusenga, umwuka wera agahora buzuza. Haleluya. Kubatizwa ni rimwe, ariko kuzuzwa ni iby'iteka. Muranyumva shiti z'Imana. Ukeneye kwihurira n'Imana mwenyine. Amasengesho ya rusange ni meza rwose, araryoha. Ibihe nibikomeza kutubera byiza twongera tugasengana ntako bisa. Ariko nshuti y'Imana, uzi ko uyu munsi ijuru rigukingukiye, uzi ko wakwihera mu cyumba cyawe, uzi ko wavugana n'Imana yawe, ibi nawe bikaba ibyawe. Haleluya. Bahawe imbaraga, barimo baravuga ubutumwa bwiza, bagiye muri gereza. Nta nubwo basabye Imana, mana funga bariya abatambyi bose cyangwa ubicu bakureho tubone uko tuvuga ubutumwa bwiza. Oya, baravuze ngo hamwe n'ibikangisho bigihari twuzuza imbaraga, uduhe ubushizi bw'amanga, dukomeze tuvuge umwami. Haleluya.
ijuru nabyo ribonye iryo sengesho riravuga ngo ntago twabyihorera reka twongere tubasure ngo bamaze gusenga aho bari bateraniye haba umushyitsi bose barongera buzuza umwuka wera bavuga ijambo ry'Imana bashize amanga haleluya reka nongere mvuge ku buzima bwa Petero wa mugabo wahoze ari umunyantege nkeya yaje gutura mu gusenga kugeza mu rupfu yaje mu gutura kuzuzwa kugeza mu rupfu reka duhuze gatoya iyi nkuru ya Cornelio na Petero mu byakozwe no mu gice cya 10 niba harimo inkuru ndyohera muri Bibiliya niyi nayo ibamo uze kuyisoma yose ariko reka dukureme imirongo imwe byakozwe n'intumwa 12 barimo baravuga kuri Cornelio yari umuntu w'umunyadini yaba bavuze umunyadini ahangaha nago bavuga umunyadini nkuko tumuvuga mu gihe cyacu iyo twebwe tuvuze umunyadini tuba tuvuga umuntu w'imihango gusa ariko udakizwa udakiranuka siko aba byari bimeze umunyadini ni umuntu wabagufite urusengero umunyamahanga wabaga rureme y'Imana iyo abayuda Imana imwe muremye w'ijuru n'isi muranyumva ntago wava ngo umunyadini kandi wubaha Imana murumva ko bitajyana yari umuntu w'umunyadini wubaha Imana nabo mu rugo rwe bose wagiriraga abantu ubuntu bwinshi agasenga Imana budasiba umva icyatumye ijuru rikorwaho umva uko Cornelio yari abayeho kandi yari afandi mukuru yewe wakwibaza ngo si yasengeraga iki yasengeraga asaba nawe gutabarwa no kubona Imana ku giti cye no kubona ijuru rikinguka ku buzima bwe ngo yasengaga Imana budasiba haleluya reka tureke iyo nkuru tujye ku murongo wa 9 ngo bukeye bwaho bakiri mu nzira murabizi marayika yaramusanze bigende kwa kundi byagenze marayika mu adresse aho bazasanga Petero n'ibindi bimaze kuba amaze kohereza abantu ku murongo wa 9 bukeye bwaho bakiri mu nzira benda gusohora mu mudugudu Petero ajya hejuru y'inzu gusinya amadosiye yego Petero ajya hejuru y'inzu gusenga Impamvu vuga gusinya amadosiye nuko uko umuntu aba pasteri mukuru cyangwa umukozi w'Imana w'ibintu byinshi abafite amadosiye n'ibindi bintu byinshi asinya cyangwa gukora counseling no kuganira n'abantu ariko mwuka wera ajya dusanga turimo dusenga haleluya tugakomezanya nawe muri ibyo bihe ariko kuko twabanje kubigira Petero ntabwo yagiye hejuru y'inzu kureba view nziza ngo arebe Petero yari agiye gusenga wa mugabo wahoze ari iki ari umunyantege nkeya ariko muramwibuka yihakana avuga ati nkota nayiri hano hafi ibintu byose twahita tubikemura ayiwe bakirwanira ngo umukuru ninde muri twebwe bya bintu bisanzwe biba mu bantu bakivuga ati tegeka mwambe umwe azicara iburyo undi yicara ibumoso nyina wabo ahunga aje kubasabira burya na ba Petero ntago byabaguye neza baravuze ati mvara dutanze ariko uyu mugabo yarahindutse ibi ni ibyiringiro bimpamiriza ko we nanjye natwe twahinduka icyamuka bishaka kabigirira inyota haleluya bukeye bwaho bakiri mu nzira benda gusora mu mudugudu Petero ajya hejuru y'inzu gusenga ariko mu isaha ya gatandatu haleluya ubutumwa bw'ijuru bwamanukiye Cornelio arimo asenga bumanukira Petero arimo asenga cyamatoro ry'Imana tukongera tugasenga iyi nkuru ze kuyisoma reka nsimbuke kuri 22 baramusubiza bati urumva babandi Cornelio yohereje bamugezeho bamugeraho Petero yamaze kwakira amakuru y'ijuru murabizi muri ntiyari gupfa kujya mu banyamahanga ariko yamaze kubwirwa n'ijuru icyo rigomba kumubwira ngo baramusubiza bati Cornelio umutware utwara umutwe ndagira ngo mwumve ubuhamya bahamiriza Cornelio adahari burya ibintu batuvuga tudahari nibyo by'ukuri kereka nyine abanyabinyoma ariko ibyo batuvuga turebana hari igihe umuntu ashyiramo ikinyabupfura no koroshya imvugo kugira ngo atakubabaza akambwira ati mama Hortense rwose uri umwana mwiza uri umuntu mwiza ariko ubuntu bwiza bwanjye bw'ukuri nubwo uvuga ntumva cyangwa ubudahari mwumva ko barimo bahamiriza Cornelio baramusubiza bati Cornelio umutware utwara umutwe w'abasirikare ijana umuntu ukiranuka abo ni abantu yatumye burya abakozi biwawe mu rugo bakuzi neza mwabyumvise haleluya uku niko Cornelio yari ari ngo umuntu ukiranuka wubaha Imana ushimwa n'ubwoko bwose bw'abayuda oh haleluya ubwo ni ubuhamya barimo bahamiriza Cornelio umuntu ukiranuka wubaha Imana ushimwa n'ubwoko bwose bw'abayuda yabwirijwe na marayika wera kugutumira ngo uziwe yumva amagambo yawe shuti y'Imana turimo turasaba Imana icya mbere inyota yo gusenga kugira ngo duhabwe ibyo data yasezeranye tugire imbaraga zo kwihana by'ukuri no gukiranuka muranyumva shiti z'Imana hanyuma imbaraga z'Imana zikoreye muri twebwe bimwe muri kondisiyo ijuru ritanga kugira ngo ritubatize ni ukwihana by'ukuri murabyibuka Petero yabibwiye babagabo 3000 bari bamaze kuvuga ngo natwe tugire dute kugira ngo duhabwe impano yarababwiye ngo ni uko nimwihane
muranyumva shiti z'Imana. Impamvu dukuriye kwihana nuko Imana itareba inyuma nkuko twebwe tureba inyuma. Ndamutse nifashe neza wagira ngo ndakiranuka kuko mu mutima utahazi. Ariko Imana yagiye kutubatiza no kudusura irunguruka mu mutima wanjye irahabona nkahambaye ubusa. Muranyumva shiti z'Imana. Ndagira ngo wibere umuntu uzajya ubwiza Imana ukuri. Sibyo shiti z'Imana. Haleluya. Wibwiriza Imana yawe ukuri, ujye wihana by'ukuri. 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 Kuko ibyo wihana n'ubundi sanswe ibireba. Amen. Petero rwo yaje kugenda tujye ku mirongo ya 30. Cornelio ati, dore uyu ni umunsi wa kane uhereye ubwo nari ndi mu nzu yanjye senga magingwaye. Cornelio yagiraga ati giye mareka yamusangaga yararimwe asenga. Nago yari kuri parade, hajya binde abasirikare bakora by'umwiyerekano. Nanubwo yarimo gutanga briefing ayiha abasirikare, nubwo nabyo wari umurimo mwiza, ariko uwafandi wabagaho gutyo yagiraga n'umwanya wo gusenga ari wenyine. Cornelio atangiye kubwira Petero uko byagenze. Cornelio ati dore uyu ni umunsi wa kane uhereye ubwo nari ndi mu nzu yanjye senga magingaya ariyo saa cyenda. Nuko umuntu ahagarara imbere yanjye yambaye imyenda irabagirana. Ijuru ryasanze Cornelio arimo agira gute? Harimo asenga. Ryasanze Petero arimo kugira gute? Harimo asenga. Ku munsi wa Pentecote umwuka wera wasanze he? Bari barimo basenga. Nta kintu n'iki kimwe nubwo turi muri iki kinyejana na kibyihuta n'ibikora neza, nta kintu kizasimbura umwanya wihereranamo n'Imana yawe. Ntacyo nta nikibaho. Abafite inyota twongera ibihe byacu byo gusenga. Dusenge tutarangaye. Duhamagara ijuru nta kabuza rizatwitaba. Dore uyu munsi ni uwa kane uherebwa nari ndi mu nzu yanjye asenga magingaya ariyo saa cyenda. Nuko umuntu ahagarara imbere yanjye yambaye imyenda irabagirana. 44. Ubwo Petero yatangiye kubabwira, kuko baramubwira ati mfa tuguteze amatwi twumva icyo umwami Imana yaguhaye. Petero atangira kubabwira, arababwira. Nusoma ariya magambo uraza gusanga Petero yababwiye ibintu bisa nk'aho ari ibisanzwe. Ngo Petero akivuga ibyo, 44, umwuka wera amanukira abamwumvise. Abumvise ayo magambo bose, umwuka wera agira gute? Amanukira abumvise ayo magambo. Cornelio yatumiye inshuti ze, atumira bene wabo, bafite inzara n'inyota, bamaze iminsi bashaka Imana. Petero yigisha mu buryo busanzwe, ariko umwuka wera ahita amanukira abumvise ayo magambo bose. 45. Abizeye bo mu bakebwe bajyanye na Petero barumirwa bose, kuko n'abanyamahanga nabo bahawe umwuka wera akabasutsweho. Muribuka ko iri sezerano natwe ari iryacu. Ese urarishaka? Ese urambiwe ubuzima bw'intege nkeya? Haleluya. Ese witeguye gusenga udaha Imana iminsi ivuga ngo ni iyi minsi itatu nutanyiyerekanye ndahita mbivamo? Ese witeguye gusenga iminsi itatu ukazongera ukazakomeza? Kuko n'ababatijwe mu mwuka wera bahora banyotewe Imana kurushaho, bifuza guhora buzuzwa. Ese washyira gahunda mu buzima bwawe yo kwinjizamo ibihe byo kubana n'Imana ku giti cyawe? Ukavuga uti nangira isezerano ndarishaka. Ukavuga uti namaze iminsi saba amajipo, saba amakanzu, saba ibitenge, saba abagore n'abagabo, saba kubyara, ariko none ndashaka ikijuru ritanga. Ndashaka ko data asohoza iri sezerano. Mana tugire neza. Haleluya. Reka ndangirize ku byakozwe n'intumwa 13. Kuki nkubwira aya magambo? No kugira ngo ugire inyota, wongere wigire imbere ushaka Imana, kuko Imana iraboneka. Iri sezerano n'ahandi rizasohorezwa ni mu gusenga. Wishyiraho akadomo ngo nararangije? Oya. Abasogongeye ku by'ijuru ritanga ntago baba barangije, ahubwo baba batangiye. Byakozwe 13, umurongo wa mbere. Ngo mu itorero ryo muri Antiyokiya hariho abahanuzi n'abigisha aribo Barnaba na Simoni witwaga Nigeru. Iyi Nigeru ubundi ivuga negre cyangwa umwirabura. Bibiliya ijambo ry'Imana yavuze ngo Simoni witwaga Rukara. Hari harimo abantu b'amoko yose, umwuka wera ntarobanura ku butoni. Haleluya. Uruzi ko Abanyafurika nabo bari buzuye umwuka wera kino gihe. Ngo mu itorero ryo muri Antiyokiya hari harimo abahanuzi n'abigisha aribo Barnaba na Simoni witwaga Nigeru cyangwa witwaga Rukara, na Rukiyosi w'umunyakureni, na Manayeni wareranywe n'umwami Herode, hariho na Sauli. Hari harimo abantu b'amoko yose ariko banyotewe n'ikijuru ritanga. Haleluya. Ngubwo basengaga umwami Imana biyiriza ubusa, bagiraga bati, barasengaga kandi biyiriza ubusa. Ubwo basengaga umwami Imana biyiriza ubusa, umwuka wera yarababwiye. Aywe, ese umuntu ukeneye kubwirwa n'umwuka wera? Umwuka wera ababwiye ati mundobanure Barnaba na Sauli, bankorera umurimo bahamagariye gukora.
twebwe hari igihe dushidikanya se n'uyu se n'uyu se itombora n'uyu nguyu cyangwa se ariko bari bafite umwanya wo gusenga no kwiyiriza umwuka wera akavuga mana tugirira ubuntu mu ndobanure Barinaba na Sawuri bankorera umurimo mbahamagariye gukora gatatu nuko bamaze kwiyiriza ubusa no gusenga bahera ko babarambikaho ibiganza barabohereza nuko batumwe n'umwuka wera bajya iserukiya batsukiraho barambuka bafata ikupuro mu by'ukuri n'ubundi basawuri bari barahamagawe n'Imana muri kuko byamugendekeye ahamagarwa ariko mwuka wera kuko bari bamufitiye umwanya yeronje abaha muri detail arababwira ngo nahangaha kuko yavugana nawe akabwira tumva ni karongi akabwira ngo ni muri gicumbi akakubwira ngo ni kicukiro akakubwira ngo hoya ni butare kandi wenda wowe wari ugiye kwerekeza iburasirazuba mwuka wera aracyavuga haleluya ariko yabuza ababwira ariko we nanjye tujye kuvuga ngo turahari mwami turahari utubatize none utwuzuze udutuma kushaka haleluya bamaze kwiriza ubusa no gusenga bahera ko barambika ibiganza barabohereza hanyuma mwuka wera ababwira icyerekezo cya mbere bari bufate iyi ngiyi yari voyage missionnaire ya mbere ya Paulo haleluya ntago yapfuye kuvuga ubutumwa niyo mpamvu yagiye azana impact mu buryo butandukanye ntibapfaga gutoranya ngo ese ngo turajya hanaha mwuka wera yavuganaga nabo nshuti y'Imana murumva ibintu tutabikwiriye niba ubyifuza reka dufatanye kongera gusenga ariko sinifuza ko ribi risengesho gusa ndifuza ko byaguhindukira ubuzima haleluya reka mpaguruke dusenge itorero ry'Imana turashaka ubu buzima kuko isezerano ni iryacu tujye kuririmba indirimbo ya 19 ndibaza kuri mu gakiza iravuga ngo Mana turategereje kwakira uwo mwuka wawe tumugusabye twizeye mutwoherereze Mana Mana yacu wohereze umwuka wawe mu mitima yacu twese twuzuriza isezerano ese ufite ikintu ushaka gusabira Imana imbabazi atari mu marangamutima nuko wenda waba ushyushyemo gakeya n'ijambo ry'Imana aho urumva wifuza guhinduka hari ikintu ukora uzi neza ko kitajyanye n'ubushake bw'Imana ukaba ukeneye kwambika imbaraga ugahinduka ese waba wifuza guha Yesu ubuzima bwawe kuko umwuka wera n'umugabane w'abana b'Imana gusa biroroshye biroroshye mutima wa Kristo uragufungukiye maboko yaragufungukiye kugira ngo muhe ubuzima bwawe reka rikubere isengesho suko mutima wawe imbere y'Imana ndagira ngo uvugane nayo nkaho uri wenyine wasenga ukamubwira ibiri mu mutima wawe niba ari ukumusaba imbabazi z'icyaha gituye muri wowe musaba imbabazi z'ukuri umubwiza ukuri ni papa wawe ni so ni umunyembabazi Kristo yapfuye ku musaraba kugira ngo atubone kandi ngo ntiyifuza ko ari umuntu n'umwe warimbuka niba nawe utari Kristo ubuzima bwawe ni umwanya wawe biroroshye ndagira ngo nturangare ita ku byawe cyane cyane biri mu mutima wawe atari iby'inyuma n'ibyo twereka abandi niba utari Kristo ubuzima bwawe reka dufatanye uvuga aya magambo uvuga ngo umwami Yesu ngwaye ubuzima bwanjye nizeye ko apfuye ukazuka ku bwanjye uyu munsi ndakwizeye ngwino unyobore ngwino untegeke ngwino umbere umwami umbere umukiza ufata ukuboko kugeza igihe nzarangiza urugendo rwanjye hano mu isi mazina yanjye urakoze kuyanditse mu gitabo cy'ubugingo urakoze kumbabariye urakoze kunyakiriye reka dusenge natwe nshuti y'Imana niba ari ubwa mbere ukijijwe ushobora kutureba cyangwa udukurikira online ushobora kureba itoro rikwegereye abantu bizera bibiliya ukajoininga ugasanga abavandimwe bagakomezanya urugendo cyangwa ukareba undi mukristo mwizuzi ukamufasha akagufasha mu ntambwe za mbere z'agakiza reka dusenge nshuti y'Imana Petero yabwiye abantu avuga ngo kwisezerana ari iryanyu n'abana banyu n'abazahamagarwa hanyuma isezerano ryo kuzuzwa imbaraga dukuye mu ntege nkeya ni iryacu isezerano ryo guhabwa imbaraga tugakiranuka ni iryacu ntabwo Yesu yaje mu buzima bwawe ngo bigarukire aho ngaho agukeneye ufite imbaraga agukeneye umuhagarariye agukeneye umugendera agukeneye udacogora agukeneye uri intwari mu ntambara agukeneye unesha agukeneye ufite imbuto z'umwuka wera wuzuye ibyishimo n'umunezero umwuka wera atanga wuzuye imbuto zo gukiranuka ugenda uhamya Kristo ubuzima bwawe bumuhamya ubuzima bwawe bumugaragaza abantu bakureba
bakava ngo ni koko hari abakristo b'ukuri bakibaho agukeneye ufite imbaraga turi muri benshi bamukunda ariko badafite imbaraga zo gukora ibyo ashaka benshi turamukunda ariko tumwihakana buri munsi nka Petero tumwihakanisha ibikorwa byacu tumwihakanisha intege nkeya tumwihakanisha gucogorera imbere y'abanyabyaha reka uyu munsi akugarukeho akuzuza imbaraga akugwiriza inyota n'ibihe byo gusenga byaragushizemo reka ijuru rigukingukira uyu munsi imbaraga zo gusenga zikugarukeho wongera ubyuke mu bicuku wongera wiherane n'imana yawe uri wenyine uburyohe bw'agakiza bukugarukemo umunezero w'agakiza ukugarukemo yo wongera umara n'ibihe birebire n'imana utarambirwa utabara amagambo utabara amasaha ubwo buryohe bwo kwiherana n'imana uri mu cyumba cyawe wenyine bukugarukemo ngo datube ureba ibyiherereye nta kabuza zakugororera data turagushaka turakwinginga muri icyo gitondo twese uratuzi nuko duhagaze uzi ubuzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe turasenze kugira ngo ijuru ridukingukire utubabarire aho twagucumuyeho aho twagiye kure yawe abahungu bawe n'abakobwa bawe reka imbabazi zawe zongere zimubere umugabane aho yiciriye witeka yumva utamwakira wongere umubabarire kandi umuhe imbaraga zo guhindukira ahindukiye uko wasanze Petero agahindukira ahindukiye akarinda agera mu rupfu akavuga ngo ntimumbambe nk'umwami wanjye yari afite imbaraga ze yakuwe mu ntege nkeya uwahoza kwihakana yahindutse umugabo wo guhamya arindagera mu rupfu uwiteka mana nyiringabo tugarukeho abanyantege nke muri twebwe utwuzuza imbaraga zawe imitima yacu yiharirwe nawe ubuzima bwacu buguhamye ayiwe tugarukeho mwami waba ijuru niridukingukire ibyo wasezeranye bisozwe ku buzima bwacu reka umuriro wawe wongere wake mu buzima bwacu reka umuriro wawe wongere wake mu buzima bwacu imitima y'abahungu bawe n'abakobwa bawe yari yarazimye yongere ikongezwe yongere igira imbaraga abatarabyigeze ubarabatize none mwami waba ubuzuza imbaraga zawe yongera ajya mu cyumba yiherere avugane nawe data ureba ibyiherereye umusange nk'uko wasanze Koruneliyo ari umunyamahanga atsemewe umusange uko wasanze ziriya ntumwa ngo zarimwe abigisha n'abahanuzi bari amoko yose hari harimo n'abanyafurika uwiteka mana nyiringabo tugarukeho mwami imitima yacu iragushaka niyo mpamvu turi hano niyo mpamvu dukurikira ijambo imitima yacu iragushaka mu ntege nkeya turagushaka tubivanga turagushaka tunyuzamo tukakwiha kana turagushaka dusabewe n'ibibazo by'ubuzima turagushaka ngwino tugarukeho mukunzi mwiza utwuzuza imbaraga zawe utubatize kandi watse umuriro wari warazimye mu mitima y'abana bawe itorero ryawe mwami utwuzure utuganze dukeneye kumva ijwi ry'umwuka wera dukeneye gukora tuyobowe nawe dukeneye kwinjira muri kintu tukibwiwe nawe mwuka wera shuti nziza twaguteye umugongo igihe kirekire twakwimye amatwi igihe kirekire nta mwanya twaguhaye turagarutse kugira ngo nawe utugarukeho uvuge twumve ukore tumenye tugendere ku ntambwe zawe tugendere ku ijwi ryawe twagiye tukubabaza nyamara ijambo ryawe ritubuza kubabaza umwuka wera twakubabarishije ibikorwa byacu twakubabarishije kwinangira kw'imitima twakubabarishije kutizera imana yo turagarutse mwami kugira ngo ngere utwakire utwuzuze imbaraga zawe uko bari mu cyumba cyo hejuru nta n'umwe wasigaye atabatijwe mu mwuka wera mwami aho iri jambo rishobora kugera natwe abari muri iki cyumba ntiwemere ko hari umunyantege nkeya usigara muri twebwe uko twinjiye twaje dutandukanye dufite ibintu bitandukanye mu mitima yacu ariko ntiwemere umunyantege nke yasigara muri twebwe usanga abana bakiri batoya usanga urubyiruko usanga twebwe abakuze utwuzuza imbaraga zawe urakoze kuri uwo kwizerwa urakoze mwami tuguha icyubahiro tugushyize hejuru reka ibihe byo gusenga bikomereze mu mitima yacu turi mu mago yacu mu gicuka abandi baryamye utwegure mwami dusabane nawe tugenda mu muhanda dusabane nawe duhinga cyangwa duteka dusabane nawe twuzuze inyota itari butume duturiza kure yawe ahubwo inyota iri buturusheho kudutuma dutera intambwe twegera aho uri urakoze papa icyubahiro no gukomera n'ubutware ni ibyawe ntawuhwanye nawe ntawuhagereranywa nawe ndavuga umugisha ku bwoko bwawe bwagize inzara n'inyota yo kuba mu nzu yawe ndetse no gutegera amatwi ijambo ryawe ubaha umugisha
ubagirire neza, subize gusenga, kuzamuka mu ndiba y'imitima yabo, ubaha amahoro y'umutima, ubuzuza umwuka wawe wera, uzagendane nabo iki cyumweru cyose, uzabaha igikundiro n'ubutoni mu maso yabo. Igikundiro cyawe nikibabaho, nta kabuza imiryango izabakingurirwa. Mwanzi Satani azajya kure yabo, bazatsinda ibisanzwe bibatsinda. Urakoze papa, cyubahiro ni cyawe no gukomera. Ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo dusenze.